Uzo kindi ni negligence yabaye kugenda tuzi ko tugiye gukina n'ikipe n'urugero Sunrise twagera tugasanga uko yatwiteguye birarengeje hanyuma twebwe mu gushaka natwe igitego wabonye ko twagize amahirwe makeya twabonye penalty turayirata na hano twabonye penalty turayeta bura nibyo nabaze ntegereza nange kubera iki tubona penalty mu gihe kimeze kuri yagasanga turayita kaje ikipe twajyaga guhura nabo nabanza kubwira abakinnyi se reba Kiyovu urebe n'urugero wenda na Sunrise cyangwa Mukura abakinnyi bari muri equipe nationale bacu aho re ntagari gitutu kubakinnyi ahubwo sinzi iyo experience ahubwo nabo ubwabo bahise bayibona kuri izi mikino twagiye dukina uba kucize ari inota rimwe uyu mwaka ni ibitego umuntu avuga ko Kiyovu irimo irakura nono mbone nibyo Kiyovu irimo gukura ku baturushagaho ndakeka ari inota rimwe ariko ubu ngubu urabona ko hari cyahindutse ubu ni ibitego ndakekeza ni inota 10 nabingahe ibyo bitego twari tuzi ko natwe match twari twateguye kwa rugutsinda twebwe hanyuma na APR ikajya kureba ibyayo ariko wabonye cyavuye muri Inyamirambo n'ikivuye hano ntabwo twari tuzi ko APR yatsinzwe twe yatsinze tubimenye none aha ngaha ko cyabona rero kongera imbaraga mwaka utaha namo agira ubuyobozi bwa Kiyovu Sport cyangwa wenda aho mutaragera muzabashe kwagira bo turangije championnat cyane nk'ubwo budufite nk'umwata kumwe ari we mubona Sekisambu na ziko twari dufite na mugenzi ariko mugenzi yaje kugira ibazo by'imvune na Bertrand nyuma bagenda bagaruka ariko twakinishije match nyinshi ni Sekisambu wenyine aho twakongera ingufu nge nabona ni cyane cyane ni hari imbere kuko barutayizamu nibo badahari amagambo yatangajwe n'ubuyobozi bwa Kiyovu Sport mbere yuko iyi sezo irangira cyangwa mbere y'iyi mikino ya nyuma ntabwo twavuga yuko ariyo yabagizeho ingaruka oya njye amagambo ntayo numvishe ubwo ko ugiye gukomeza na ekipi cyangwa ya Kiyovu Sport ashaka undi mutoza nk'uko hari n'amakuru yo mahigwiswa n'ubundi ko hari abantu bagiye ibyo ntabyo nzi nicyo wavuze ja prime ubutumwa genera ubuyobozi bwa Kiyovu Sport ndetse n'abakunzi ba Kiyovu Sport nuko umwaka utaha tugomba kuba focus tugashaka natwe ibyo tuzaza twari gikombe